biki n'abantu banirengagiza iyo umukobwa yasamye ukaba ushaka kumugumana mu nzu kandi yamaze kuba umugore hari nibyo bita gukura kuzana bya kenye ayo mahirwe azayakura he hari ku ishuri amahirwe yaheze umujyana ku ishuri eh kumujyana ku ishuri ntazagira ahura no amutenda ngo bakomeze bite kuri wa mwana ubundi byo nibiki ese baba bikwiye ayo mahirwe ba ubundi ubundi buri yura uri umwana uri munda nawe abayavukijwe eh ariko rero hari nibindi abantu batumva uri umwana uri munda nawe avukijwe urukundo rwa papa Reka tubasuhuze rero tunabashimira ko mudukurikira kandi iyo mutanze ibitekerezo byanyu turabyuha tukanabirinda tukabikunda yari ibitekerezo bidashotorana nitwa bavuga neza Jonathan reka duhindura ingingo twinjire mu muryango mu kiganiro cy'umuryango kuri uyu munsi turagaruka ku burere bw'abana tugaruke ku mibanire y'abana n'ababyeyi tugaruke ku bakozi no mu muryango kuri ubu ngubu hariho ibikunze kugarukaho bibaza ngo umwana ni uwande uburere n'uburezi ku mwana biri hagati y'umubyeyi n'umwarimu ariko hakaba ugusanga umwana yahariwe mwarimu kubundi ugasanga umubyeyi nawe ari kuvuga ati leta imutwimaho uburenganzira ku karnyafa umubyeyi Jerry Mugwiza agiye kudufasha tubaye muraho neza turabasuhuje nango nayirukaga umuryango ndabona ari wowe wanditse hano eh ni umuryango eh nari nagize ngo nibindi oya ni umuryango eh nago twaherukanaga rero ku muryango mwese mwese abantu bakurikirana umuryango ndabasuhuje nyine ubwo ngubwo tugiye kuganira yego ikibazo cyambere ababyeyi leta ngo ibuze ababyeyi ababyeyi muti uburenganzira ku kanyafu yego muti leta yadukuyeho uburenganzira ku bana bacu turamukoraho leta ikabijemo ahubwo leta yagize neza yatumye abana batagikubitwa inkoni z'akabwana izi nkoni twakubiswe n'abarimu bitwa barikade mbese abaguze umwarimu ugiye kwimukiraho nibakubita none se ubu nibwo muriho nabi kuko mwakubiswe ubu ngubu tugereranyije education uburere n'uburezi oya icyo gihe akanyafu karunganiraga ariko ntabwo umunyafu wonyine ari wo watuma umwana amera neza kuvuga ngo umunyafu wazaga wiyongera ku zindi systeme noneho bigakorana bivuze rero ngo uyu munsi systeme zihari ntabwo zakorana n'umunyafu umwana arareba televiziyo yirirwa areba uko abana biburayi bafashwe umwana ari kuri social media umwana we nimirire nimibereho nimikinire y'icyo gihe ntabwo ariyo yubu gusa urajya gukubita umwana iminyafu ingahe ku cyo gihe bamamanikaga no ku rusenge bagahondagura urajya gukubita umwana utanakinnye ariko abantu babaye ama eponge abantu baroroshye ku buryo ushobora no gusunika gutya agahita agendanira ko ugashidukura afunzwe buriya leta yakoze ibintu byiza izo television ayo maseri izo smartphone iPad n'ibindi uko babirondora byo ni byiza mu nibibi nyine mu ireme ry'uburezi dushaka nibibi cyane nyine kandi ubwo buryo ari bibi ababibamo batandukanye cyane nuko twe twabagaho tutabibamo twabaga twasimbutse umugozi twabaga twakuruje nzuto twabaga twuriye ibiti twabaga twavuye gutashya tukajya gushaka ubwatsi bwo kuboha imisambi ugasanga turasimbuka urukiramende ngaho ibintu bita kipiri biriya byose bituma umwana akomera agapira ka tayari abahungu bagakina biye ndo ugasanga umwana ni urutare ubu rero ntago ariko bimeze ntago ariko bimeze abana babaye amagi ngwana habaye amagi ushobora gukubita kuri gashoboka mureti urimo kwirenga epiriye ehe ariko namwe ababyeyi ngo murahuze ntabwo muboneka mwa mwagiye guhiga ntabwo ari uguhugana life ubuzima niko bumeze dusigaye dusabwa byinshi mpere nko ku babyeyi b'abamama naga ababyeyi b'abamama bakiba mu rugo nk'uko mbere byabaga bimeze ijisho rya mama ryahoraga riri ku mwana 24/7 ariko uyu munsi mama arasabwa kugira icyo azana mu rugo nawe rero urumva ntabwo byashoboka nyine wajya kureresha umwana izo nkoni cyangwa se wamukubita uhari umukozi akaba biboneyeho nawe ejo akamuhondagura ugasanga bibaye ikibazo gusa simvuga ko umunyafu wavanwaho ijana ku ijana burya mu gifaransa bavuga ngo qui aime bien châtie bien ushatse kuvuga ukunduwe aramuhana nyine kandi noneho n'igitabo abantu benshi bakunda bibiliya igitabo cy'imigani mu gice cya 22 ngira ngo
haraho bavuga ko ukunda umwana we amuhi amuhana ukunda umwana we aramuhana naho umwanga murinda umunyafu ari kuhana umwana we akamukubita umunyafu ku kibuno arinda ubugingo bwe kujya mu kuzimu niko bibiri yivuga kandi ngo ushaka kwigisha umwana inzira uyimwigisha akiri mutoya nyine ngakazayikuriramo none aba bana turi kurera muri kuturerera gutya reka mbenetse kwishyiramo abana muri kuturerera gutya arazamutse ejo bundi mutigenda ushake urwo rugo rwose ntaho bihuriye oya kujya gushaka ibyo nindi sije twarara hano ibyo byo byihorire ariko turi kugira tutabimbaza nkarirara nkarara nicaye ingobyi duhe ingobyi muri guhekera umusore waje kubasaba umugeni muri guhekera umusore mwana mureze muri iyi system n'umusore ni kazaba yararezwe ntese bose ntibazaba bararezwe kimwe ahubwo hago uzashaka kujya muri generation itariye wenda tuvuga umukobwa w'imyaka 20 akumva yashaka umusore w'imyaka 40 bishobora kudahura uteze kubera ko umusore hari ukuntu yarezwe cyangwa niba ari n'umugore akaba ari ukuntu afite imyaka harabona abonye kare barimo gukwirakwiza ahantu hose ariko ngo barabongereye ngo umusore afite 25 umugore akagira 40 ariko ikinyamakuru kugira ngo gicuruze cyane kiravuga ko umugore afite 50 umusore afite 20 urumva bakuyeho 5 ku musore bongeraho 10 ku mugore akenshi ibinyamakuru kugira ngo binakundwe hari igihe batavuga ati umukecuru w'imyaka 50 yarongo nibiramuka bibaye byo rero urabona izira ni generation ebyiri ntibazigera bumva indirimbo imwe mu rugo ntibazigera barya bimwe umuntu w'imyaka umugore w'imyaka 50 se aracyakeneye kurya amavuta nyamara umusore arashaka mayoneze arashaka no gusiga ka margarine hari igihe baza rega abantu bamenye ko ntago kubana ari mu buriri gusa mushobora guhuza mu buriri neza nta kibazo mwagera mu gikoni bikanga mwagera kuri muzike bikanga mwagera kugusohoka bikanga mwajya kumva radio bikanga kuko ndashaka kumva ikinamico ndashaka kumva nize za YouTube zarebe zigeze zirimo ino undarashaka kumva muziki dum dum cyakureba Manchester ashaka kwirebera media ashaka kureba Manchester kandi naguzamuza kumva King James naguzamuza kwiyumvira Bruce Melody urumva naguzaga kumva akata agomba kumva The Ben ngo nuko uri umukecuru cyangwa uri umusaza nyine sinzi mavu ino bintu sinzi nshakana n'umuntu nyine ukurusha imyaka myinshi kaba ari akaga kageretse ku kandi tugarutse ku ibyo by'uburere rero ubona nyine sinzi wende impamvu wowe approche uyizana cyane no ku babyeyi n'abarimu ukiyibagiza ko na leta ibigira mu ruhare burere bw'abana none se leta ubwo hagati y'umubyeyi na mwarimu leta yo yabije ijya leta si itanga gahunda si ivuga ngo mukureho igifaransa mushyireho icyongereza si ivuga ngo murekesera abanyeshuri bagende bajye kwiga amakombinezo bazarangiza nta kintu bize si ishyiraho gahunda siyanse zimaze iki siyanse zirakimaze ku ruhande rumwe ngo bashoboye gukomeza muri izo universite ariko siyanse ntabwo zikimaze ku mwana wa nyakamwe ukeneye kumenya ngo badoda umwenda gute bawumesa gute bawugenza gutya ese nakwiga kugereka itafari kurindi bakama amafaranga namenya gukura ipine mu modoka nkakuramo jante nkamwongeramo umwuka bakama amafaranga utuntu nk'utwo ngutwo naguzi ko ibya WDA buriya bije ejo bundi hari abantu rega ubungubu umuntu yavuga ko hari icyiciro cy'abantu cyangiritse bien ni ikihe nko guhera nk'icyenda gatanu nyine genocide ikirangira ariko nushaka kunasubira n'inyuma gatoya kuko burya nabwo byari byaratangiye kuzamba sije ko impamvu bitazambaga cyane nuko bari bakiga mu rurimi rumwe nyine bagakonseriva ngo bige mu kinyarwanda batangire igifaransa muri mwa kane bige secondaire bikagira uruhengekero ariko nko guhera nka za bibiri ugarura hejuru abantu barakubiswe rwose kuko niba abandi uzasanga ntazi igifaransa ntazi icyongereza ntazi ikinyarwanda byose nta na kimwe zikwandika kandi arangije secondaire arangije universite niho rero mvugira ko leta nyine nayo igira gutyo ukabona ko uruhare rwayo ruzamo kuko niyo ivuga ngo hakorwa iki
kusanga ministeri y'uburezi ariho hakabaye haba kubaka igihugu cy'ejo hazaza nta mu ministeri urambayo byo si nibiki ni ibintu nyine ubona urebesha amaso gutya nyine ukarabire ngo imitu ni urukwavu nibuze ushyamba gushya ariko bari kugira ngo bazanemwo uwo babonye bazanye babonye atari fiti reka bazana umutekinisi ukwiramo neza ubwo bazanye za diplomasi zo ku maradi igera nese bazana undi yakoze shabyihorera ubugira ngo donc no kuvuga ngo igihugu cyubakirwa cyane cyane kandi sinigeze mba umworozi ariko ndasoma nkumva ibintu nkunda umuntu ushaka ishyo ryiza ry'ejo hazaza yibanda mu kiraro yibanda mu ruhongore akamenya ngo mu ruhongore harimo inyana zingahe mu ruhongore niba ari inkoko kazi harimo zingahe mu ruhongore niba ari inyagazi zene harimo zingahe aho ni ku matungo no muri burezi rero naho uravuga uti turimo turarera abantu mu myaka 20 bazaba bari ba ingenieur bazaba bari ba ingenieur agronome bazabasha kureberera ubuhinzi bazaba bari ba technicien bo mu rwego rwo hejuru bazabasha gusimbura abanyamahanga ku kibuga cy'indege urabona genocide yakorewe abatutsi yari maze kudutwara ubwenge bwinshi abahanga abantu bakoraga ibintu bitandukanye bamwe bishwe abandi babyijanditsemo igihugu gisigariye aho hari abaturutse hanze ariko nabo ari bakeye hakenewe kandi nabo barimo gukura barimo gukura hagombaga gukura no gusaza gukwe yo ntago gusaza nyamyemera kandi gusaza no kujya mu mva ntago birya gusaza byamyemera yo ndavuga ngo gukura abantu baba bari bugukura yo kubivuze gusaza buri umuntu washaje niho undi wagiye mu mva bakatwikira bakavuga bati rest in peace cyangwa se ruhukira mu mahoro ubwo rero igihe abantu nduvuga ngo hari na quotes aba Mandela aba sinibuka nabandi uzasanga nyine ari ukuntu ibihugu bya ibihugu bize ubwenge bireba cyane mu burezi kugira ngo byubake ejo hazaza kuko uburezi nibwo bugaragaza ejo hazaza kandi ni ubireba uzabibona nko mu bihugu nka Tanzania ubona nko mu bihugu nka Zimbabwe ahantu uburezi buravance ubona ko hari uburyo naho hantu haba stable ugereranyije n'ahandi uburezi bujegajega ubwo mu kanya wari ukomoje ni ukuvuga ngo umukobwa baramuniga bakamuhambira bakamwumvisha ko tutatarageza imyaka 18 atemerewe ibintu by'inkundo yazazijyamo akazijyamo azigiyemo noneho akamera nk'ihe niciye kiziriko numva bati rwose utarageza imyaka 18 mwana wanjye uzifate umva ndakikiriza akamureka akikiriza akamwihorera cyangwa se akabaho ngaho nyine banacengana cyangwa se ego ko twibarana dukubitaga bakadukubitira ko bagufatanya akabaruwa gusa njye nari mfite ukuntu ne ku buryo nta bahungu bigeze bahamugira ibyo bambaza nyiri primaire kubera iki nari ndi gatoya kuko mbona wabidizavinga ko wagomba kuba wabikora oya nari ndi gatoya cyane abakobwa twigana yo 10 ukabona niho nyine babazwa ibyo ngibyo njye nibereye harandakana meze nk'akana keretse ngeze segonderi nyine watangiye kwibazwa ryari tujya muri rusange twigarukiye urumva rero abantu ntabwo bashaka kumva ko donc ntabwo bashaka kumva ko umwana wabo uri munsi y'imyaka 18 hari ibintu by'inkundo ajyamo kandi babijyamo bakabijyamo rwihishwa bakabijyamo nabi bakabijyamo nta n'inama zihagije babifitemo none umubyeyi uri kuvuga ati umwana wanjye ku myaka 12 kumupima no kumuhohotera umufeministe ubwo kuba dukurikiye wenda umufeministe ni abagore cyangwa abagabo bagaragara cyane ko bari kuvuga baharanira inyungu n'uburenganzira bw'abagore bafite uko bavuga kuri ubu ngubu yabindisije ahubwo noneho n'ubuyobozi bw'ibigo by'amashuri bukavuga buti abana banyu nitutabapima ejo ababyeyi muzaduteza ingaru wenda umwana avuye mu biruhuko agahunga ubundi se njyewe reka nkwereke dore ikindi kintu ubundi wigeze ubona hari ahantu umukobwa yatwaye inda
sibyo umubyeyi akajya guserera ku ishuri ngo umwana we baramurangaranye narabibonye reka reka narabibonye ujya kugusa sirimwe sikabiri narayo nange narize ujya guserera ngo umwana wawe ngo baramurangaranye ngatwarira inda ku ishuri yego umubyeyi yazaga ku ishuri akavuga ati umwana wanje naguhanya umwana ngo murere umumaranya amezi atatu none umwana atashya twite umwana yatangiye kujya mu by'impundo ku ishuri aho kumukurikirana ntiwabimenya binabigera ndetse njye bo mu gihe cyanjye niga umva ko ibyo mvuga nabihagazeho mu gihe cyanjye niga hari gihe cyageze kubera abakobwa batanga batwite aba directeur bakajya bajya mu manza aba directeur ibigo by'amashuri bigera mu mubyeyi umwa directeur yamara animateur na animatrice bagakurikirana bamara kumenya ko umukobwa afite umuhungu bakundana ku ishuri bakaza muri direction kwa directeur cyangwa muri mu biro bya préfet de discipline bagasinya ko bakundana ikizaba we muhungu nawe mukobwa murakundana umubyeyi akazaza akababizi ikizaba mubyeyi uzakora aho niho bari bakoze ibintu byiza ari bakoze ibintu bizima reka copinage urange ndayemera ntago meze nk'aba bavuga butumwa bango copinage y'iki abana reka mvuge ngabana kuko ahanga iyo bigeze hano nge ndeba kuri za babandi bayitwara bari munsi ya 18 bose copinage ni nziza bafite ukuntu baganira bakamara na stress bakagira bageze nibyo bakora baba bari mu ndiyo myaka yabo bangana ntabwo byakagombye kuba ikintu gikabije ngabantu batangira kubyibazaho buri aba bikora bate buri abigenda bite ntabwo mbizi ntabwo nzi ukuntu tumeze nkaho turimo donc dufite isi twinjiyemo kubera ikoranabuhanga n'iterambere n'iki ariko ntabwo dushaka kuyinjiramo turashaka kuyinjizamo umutwe ngo tupfurikemo nitwangize duhishemo amaso twibwira yuko umubiri wose twawuproteje kandi ntabwo ariko bimeze hari inyoni yo muri Autriche yitwa Autriche nayo ngo imera gutyo igenda mu butayu yamenya ko hari ikintu kikuri kigahita ipfurika umutwe mu mucanga ubwenge kabizi ko yihishe bakaza bakayica natwe se niko dushaka kumera tumeze nk'aho hari ikintu tudashaka kurebana nacyo kiduhangiza amaso kandi icyo kintu duhanganye nacyo nyine turarebana nacyo nta kundi bimeze rero kuba bapima abana njyewe ntabwo mbona ikibazo kirimo pe n'ababapime rwose njye mbona ko ubwanjye babapima nibyo bijyanye no kuboneza bakabaganiriza nyine numva yabikora akabikora rese bigende bite ko ariyo si twinjiyemo none se nimamara gusanga twite bati bazabirukane azabavukijwe amahirwe ntabwo bazabirukana afatwe nk'umubyeyi utwite ubuyobozi bw'ikigo nabwo bukavuga buti umubyeyi utwite agira uko afatwa agira amadepense agira imyambarire uwo mwana azashobora kwiga nyine urumva mva ukuntu bimeze umwana nibimenyekana ko atwite ishuri rikemera kugumya kumugumana atwite none se ntabwo bagira abo bashyira kuri regime kubera ko ari abarwayi b'igifu ntabyuzi barabagira ariko bikostinga ikigo mu bundi buryo iyo bikostinze ikigo ntabwo suzi ko umubyeyi ariwe ubyishyura ntabwo bikostinga ikigo bikostinga umubyeyi ahubwo umubyeyi azanabashe kwishyura n'ayo mafaranga nta ngingimira afite kuko azi neza yuko umukobwa we yayitwariye muri vacances uwo mwana uri muri mariniyeri mu ishuri yicaranye n'abandi bana bangana mwese niba ntibiga aziga kuko abitsinda nyine ubundi buriya abantu abo ngabo ba feministe bavuze nyine uko kuntu barimo kugira hari ikintu barimo kwangiza none hari ikintu bari gutuma kizangirika ni ukuvuga ngo uyu mwana wamenye ko atwite yarari hano i Kigali ajya kwiga mu majyepfo zewe ngo iyo za runyombyi numva bavuga iyo za nuzaza iyo ngiyo za gitisi njya numva bavuga za save na za hewe amashuri umuntu menshi mu majyepfo cyangwa mu majyaruguru aho kugira ngo ajye kujyanayo iyo nda ajye ku urabizi wa mugana umugore usamye ukuntu abaruka ukuntu mu gitondo abakeneye kunywa agacyayi karimo tangawizi karimo n'indimu urese uwo mwana bari kumushakira ibyiza ahubwo bakagombye kureka bakamushakira hano haruguru kuri apakope bakamushakira hano haruguru kuri apaperi bakamushakira hano haruguru kuri za debe hariyo amashuri bakamujyana pape nuko hari hafi cyangwa nuko bo bafite amvironoma nyine ku umutekano ntabwo ari ikibazo cya amvironoma nuko ari hafi nyine yo mu rugo azayatega ajye ku ishuri cyangwa banamushakire maki rero ubwo abaye mugore kuko
Ikinano banirengagiza iyo umukobwa yasamye ukaba ushaka kumugumana mu nzu kandi yamaze kuba umugore hari n'ibyo bita gukura kuzana bya kene ayo mahirwe azayakura he hari ku ishuri amahirwe yahese umujyana ku ishuri eh kumujyana ku ishuri ntazagira ahura no amutenda ngo bakomeze bite kuri wa mwana ubundi byo nibiki ese baba babikwiye ayo mahirwe ubundi buri yura uri umwana uri munda nawe abayavukijwe eh ariko rero hari n'ibindi abantu batumva uri umwana uri munda nawe avukijwe urukundo rwa papa warubizi arubonera hariya se none se nyine urumva nibagumya gufosinga cyembo nari abantu bashaka kwangiza ibintu kandi bakabyangiza konsi ya mababizi donc banza kwangirika ko ibintu bibaryohera cyangwa se bifite ahantu bibungukira mu rundi buryo kwe tutaramenye wowe uraza guhagarara hagati y'ishuri n'umwana n'umubyeyi we sibyo kubera iki umwana atari uwa ubundi twaretse buri mubyeyi akadesida akurikije ukuntu yumva ibye byakagombye kuba bigenda uyu mwana wasamye nubwo ari umwana akaba atafashwe ku ngufu mu kiruhuko ari ukuntu yidagaduye arenze urugero yakagombye gushyirwa ahantu ahita ahuzwa na wundi wayimuteye kuko nta ngufu zabayeho barakundanye abafashwe ku ngufu bo ntabwo ndi bubavugeho kuko iyo n'indi kesi nayo navuga ukwayo ariko niba afite ukuntu yidagaduranye n'umuntu n'umusheri we bakarangira bateranye inda kumwohereza akajya kuba muri interna kujya guhangana n'ikijumba n'ibishyimbo by'iminuza baba barimo guteka imboga akeneye imboga akeneye avoka nagera ni wenda ageze no mu cyiciro cya kangahe gikeneye na margarine uramwohereza iki ku ishuri waretse bakamupima bakamenya ko atwite bakamushyira ku kigo kiri hafi aho ngaho saa yine bakamuha amata saa sita bakamuha imbuto saa cyenda akanywa inshyushyu yindi agafata yawurute cyangwa n'umunsi yumva adashaka kujya ku ishuri akagenda akaryama bakamuzanira note mu rugo cyangwa byaba ngombwa mukamushakira inzu mukamushyira hariya nyine ubwo niyo mwiyemeje ko agomba kubyara agomba kugira ukuntu akomeza guhura na wa muntu bagakomeza kujya bakora ku nda mvuga ukuntu indi mirimo irimo gukura neza iryo jwi rivuga gutyo risaba uwo mwana ngo ntabwo ari nko gutagatifuza iby'umwana yakoze ku buryo n'usigaye inyuma nawe yavuga ati ese ko n'uri afite ijwi rimuvugira ariko rero gutagatifuza sinzi ukuntu mwegama mumeze n'ubundi se mpamvu inda nyinshi ziyongera kuko ubundi kera habagaho kuroha kuroha gukoherwa bivaho habaho kumva ko ari igisebo wanabyara na wa mwana ukabona nta kaza hawe mu muryango ukabona afite ukuntu akura nabi ibyo nabyo ntabwo byari byiza abana bakitwa amazina mabi ibyo nabyo bivaho ubungubu rwose byabaye ubuhuru ahubwo ababyeyi ngiye ku ruhande rumwe nabona ko bameze nk'aho bari gufatwa ku ngufu wowe urimo urabyara wabyaye abana bagize 14 bakabaye bakomeza bakiga bakazagira igihe cyo kwirwanaho none bameze nk'aho kubyara kubyarira mu rugo n'uburenganzira bwabo umubyeyi yafashwe ku ngufu kuko umubyeyi ategetswe kurera mu buryo butari ngombwa sibyo ategetswe kurerera wa musore wananiwe gufata gahunda ze ngo azibike ahantu zigomba kubikwa niba ari mu gakingizo niba ari hehe noneho wowe niwe ubaye victime yo kujya kumurerera sibyo na wa mukobwa batabashije kwifata ngo bamenye ukuntu ubuzima bwabo bagomba kubutwara donc ahangaha leta irimo iraguhatira ko uwo muntu ugomba kumufata neza byanze ko hari ababyeyi ubundi banakwirukana bakaguta hanze uburongo ntiwemereye kumuta hanze nyamara leta ntigaruka ngo igire ikintu itanga gifasha ya miryango genda ujye mu byaro urebe abana barwaye bwaki abenshi si abakobwa bagiye kujugunyayo nyina yibeshya muvugeho urebe ukuntu gitifu na gitifu kazi baza kumuhagurukana uwo mwana mureke umwana donc afite uburenganzira bwo kuvuka akabyarwa igihe yakunganiye ababyeyi be akabazanira undi musaraba ni ibintu nyine biri aho ngaho utabona uko ubusobanura hanyuma tukaba dufite abantu bafite amagambo menshi yo gusobanura yuko umwana atagomba gupimwa bajye babapima mwinjira mu rugo babapime muvuye mu rugo musubiye ku ishuri ikizamini bacyohereza ku ishuri cyangwa ishuri naryo ripima iryacyo ripima icyaryo none se uzi impamvu uriya mukobwa yabangikanyije imirimo ibiri yananiye impyisi kwiga no kubyara
inshingano z'umubyeyi no ishuri. Mundo tuzafata he turekeye. Baravuga kujyana udukingizo ku ishuri abantu bakamba amaboko. Baravuga kugira kufasha abantu kuboneza urubyaro abantu bakamba amaboko ngo umuntu aboneze urubyaro atari yabyara. Bavuga kupima abantu ngo bare niyo batarasamye abantu bakaba ari kubundi kambabaza. Ubundi kutuma abantu babyara abantu benshi badashobora kurera donc umuntu akisanga yarabyaye abana benshi adashobora kuzarera igihugu kikisanga cyararengewe n'ubushobozi kubera abana benshi amashuri ubucucike mu mashuri bukaba ubucucike ziraza ibinyungu zande nyamara mukanguka abanyarwanda mukanguke kuko umwanza dukoreramo mu buryo bwa infiltration akatwinjiriramo akagenda tunye ubundi nibiki kuboneza urubyaro cyangwa se no kwifata cyangwa se no kuba wabikora ariko wikingiye ukaburetse ukabanza ukiga ariko aba feministe baba barimo kuvuga kuriya ntibari mu nzego runaka kubera ko hari igihe runaka bigomwe ibyo ngibyo bakabanza bakiga ntago baba bakibyibuka ntago bakibyibuka ntago uziko uyu munsi ufite masters yakugereje kuri iyo ndege utwara arabagurutse indege hari abayoboye amakampani hari abayoboye amasosiyete akomeye ariko uyu munsi mwana wa rubanda urumva rwose ko yabyara afite 12 ko yabyara afite 13 nta kintu binakubwiye cyane kugira ngo bahere hasi ugumwe bagende hejuru zajya mbibabwira cyubwira fata mikoro reka tugushimire rero reka tugushimire ku mwanya duhaye abantu bazi ubwenge niba nta bushobozi ufite byara umwana umwe niba ngombwa unabyihorere ngewe mubwire ahangaha niba ari ubuhamya nimba nabyita iki nabonye inyungu yo kubyara abana benshi ntabwo ushyiguka ntabwo uva aho uri koko abana benshi reka nkuhurugira uzi kuba ufite tuvuge nk'umuhungu wawe wa mbere cyangwa se umukobwa wawe w'imfura afite ubukwe mu kwezi gutaha nawe wegamanye inda ubwo bukwe wabutaha ute ngira ubwo gukora butaho ute bw'umukobwa wawe wegamanye inda cyangwa uhetse uruhinja umukobwa wawe azashyingirwa mu kwezi gutaha nawe ufite inda ariko wowe ntabwo byiyumvisha ukeneye kwishyura tuition muri kaminuza sibyo nurangiza kuyishyura ukatire muri commercial ujye kugura pampa ibyo ni ibintu by'i Rwanda no kuvuga uri umubyeyi uri n'umunyeshuri yame muta wowe uri mama uratwite ufite umukobwa uzashyingirwa mu kwezi gutaha uranakuriwe erega ba feministe rero ntabwo ndabasobanukirwa nigeze kubasomaho umunsi umwe ndigomba kubavugaho kuri radiyo numva ibya Margaret Thatcher byari byiza cyane ukuntu yakoresheje shakosha akayashyiramo buri bintu byose akora kigabo yabaye ministre w'Ubwongereza ministre w'intere w'Ubwongereza Margaret Thatcher namenye n'ubwenge kabisa tuvuga Thatcher humva ari 6 ariko haje ibindi bintu bimeze nk'ubu nka libertinage nko gushaka gutetesha abantu gusuzuguza abagore abagabo bon feminisme en soi ntabwo ari mbi ahubwo arabayikabiriza arabayishyiramo ibindi bintu bikabije hano iwacu mu Rwanda ubabona bate ntabwo ndabamenye ntabwo mbazi mujye mumbabarira rwose nk'amakuru n'umukanya babazaho cyane njye negeze gutumirwa nabo ahantu hamwe nkumva uburyo bavuga nkumva ari revolute ku bagabo kandi muri ibeshya buriya umugore akeneye umugabo akeneye umugore ahubwo mushaka ukuntu ikintu kitwa ubwuzuzanye hari icyo mushyira imbere kurusha kumera nk'aho murimo guhangana ngo umwe wahoze ari hejuru ajye hasi wahoze ari hasi ajye hejuru no Oya ntaka byemera feminisme nango nyemera kimwe nk'uko ntemera bira by'abante kote byo gufata umugore ukamushyindura igitorosho cyo gukandagiraho ntago mbyemera nabyo wapi umugore w'umunyarwanda akazi buri afite umwanya aya afite umwanya yihaga mu muryango yihaga pana kutegereza kuhabwa abafeministe rero bagaragaza ko uwo mwanya yahabwaga cyangwa yihaga bitewe n'utwumva ko abyemera ko ngo nisa agomba guhindura akayivamo oya none ariko uzi ko igihugu cyabagaciyewe n'umwami umwe w'umugabo na nyina n'umugore umwamikazi n'umugabekazi
None urumva ari urumva ari 30% cyangwa ubwo ni 60%. None si bavuga ko yari yarahejejwe inyuma baba. Ntabwo umugore yari yarahejejwe inyuma biriya n'ibyo abamadini yandikane n'abandi bantu bandika amateka bayagoreka. None naho abantu batangiye gusomera bibira bakazajya bakubita abagore cyaraziraga gukubita umugore. Ibintu byo gufata umugore ugahondagura, nkondagura nyoko. Umubyeyi wawe reka nukuvuga ngo umubyeyi wawe yarakureraga igihe kikagera akaguhereza undi mugore umugore nakajya kukurera kandi ukurusha umugore akakurusha urugo urumva ngo rero kuvuga ngo abagore barakubitwaga ibyo ni ibintu byazanywe n'amadini aziye abantu bagatangira kumva ko ngo umugore yazanye icyaha mu isi bityo akwiye gucecekeshwa n'ibindi nk'ibyo ariko mbere siko byari bimeze umugore yabaga afite ijambo rye aho ngaho n'imyaka agomba kuntu uburyo agomba kuyigenzura n'uburyo agomba kuyiyobora umugabo nawe akayobora iby'amatungo ubundi ukuntu byameze nka za minisiteri umugore akaba ariwe ugomba kumenya abahinzi ukuntu bahinga akabakurikirana umugabo nawe agakurikirana iby'amatungo bagahuriza hamwe mu rugo ariko abantu baza bavuga ngo ibintu byose ngo byabaga ari iby'umugabo ibyo by'ibintu by'ubushira ngo ntibatoraga ngo ntibigaga ibyo ni ibyo mu bindi bihugu bazana ubundi baca amatora bari banayanze reka tubashimire reka tubashimire reka turekere aho ngaho urayamvugishije kera reka tubashimire murakoze ku mwanya mwaduhaye namwe no ku bitekerezo byanyu ku nyunganizi uburyo mugaragaza ko muhorana natwe turabyishimira kandi tukabikunda nitwa bavuga neza Jonathan mu rugo kwa mubyeyi Mugwiza Jesse.